mu bice bitandukanye hirya no hino aho ndi cyangwa se aho ngahuri ushobora gutekereza hamwe mu hantu haguteye ubwoba gusa ariko iyo byageze ku rwego rwo kwitwa ngo kirya kintu giteye ubwoba ku rwego rw'isi koko kiba ari ikintu kidasanzwe guhera ku ishyamba umuntu ageramo agashaka kwiyahura amarembo yiswa y'ikuzimu inzu igeramo gatitira reka muri kino kiganiro cyacu turebere hamwe ibice bitangaje kandi wavuga yuko biteye ubwoba ku rwego rw'isi ndetse n'amateka cyangwa si inkuru zivugwa nyuma yaho ikaze ukabugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine umudugudu wo mu Buyapani mu gace kitwa Nagolo ni kamwe mu duce duteye ubwoba ushobora kuzasanga ku isi uyu ni umudugudu muto rwose ariko kandi uzengurutswe n'udupupe dutoya tw'abana angaha iyo umuntu akiyagera atekereza kandi akibaza ibyo arimo kubona maze ntakabuza iyo utahazi birumvikana birakuyobera ni ibikinisho by'abana byatangiye gukorwa n'umugabo witwa Tsukimi Ayano uyu nguyu wari umuturage muri kano gace ibikinisho rero ushobora kwibaza ngo nihe byavuye muri aka gace nk'uko ikinyamakuru thehistory.com kibivuga ngo igihe kimwe hateye indwara ikomeye cyane abantu batana bashire kumenya izina ryayo ino ndwara rero yagiye ihitana abana muri kano gace ku buryo hari umunsi umwe imiryango igera ku icumi yabuze abana bayo uwabuze bakeya yabuze babiri nyuma rero abana bari batuye muri kano gace nabo bagiye bapfa basa n'abafashwe n'igicuri ibintu byakomeje gutera ubwoba abana bagiye bashyingurwa muri kano gace kugeza ubwo imiryango yose yari hatuye yasigaye ntabana igira nyuma rero icyari gitangaje kandi kidasanzwe nuko iriya ndwara imeze nk'igicuri nta muntu n'umwe mukuri yigeze ifata ahubwo yibasiraga abana gusa abaturage batangiye kujya bimuka maze bava muri kano gace hanyuma barigendera Tsukimi Ayano amaze kubona ko asigaye muri kano gace wenyine ndetse nawe yaragize ubwoba bw'abana benshi bashyingurwagaho yatangiye kujya akora udupupe nk'urwibutso rw'abana b'abaturanyi bitabye Imana buri hose bagiye bashyingura umwana uno Ayano yagiye hashyira udupupe maze biza kurangira n'ababyeyi babuze abana babo bahazanye ibipupe mu rwego rwo kubazirikana ndetse no kubibuka iyo hageze rero usanga mu biti mu mazu hasi mu madirishya ndetse n'ahandi hose habaye amatongo hagaragara ibipupe kandi mu buryo buteye ubwoba nubwo ibi ngibi bimaze imyaka myinshi cyane bibaye abaturage bahaturiye kera cyangwa se nanone abandi bamenya amateka yaho bajya bazana ibipupe mu rwego rwo kwifuza yuko amateka yahabaye ndetse n'ibyahabaye bitazigera byibagirana uburyo yigeze muri aka gace udashobora kubabona umuntu ahubwo ukasanga bino bikinisho by'abana bimwe byashaje ibindi biri mu biti ibindi mu mihanda n'ahandi nyine hadapfa gutekerezwa bituma haba hamwe mu hantu hatinyitse kandi hateye ubwoba ku isi umuntu wese adashobora gupfa kugera inkuru zawo ndetse n'ibyahabereye byo bikaba ari inkuru nyine umuntu wese yumva maze bikaba byamuyobera umuhanda wo mu majyaruguru ya Yungas muri Bolivia na kandi gace turi buze kuza kurebera hamwe mu biteye ubwoba nanone hano hitwa umuhanda w'urupfu akaba ari umuhanda uri mu majyaruguru y'ishyamba rinini cyane akaba rero ari umuhanda urimo igihu gikabije ku buryo no kureba imbere yawe usanga bari ibintu bigoranye angaha rero usibye ko ari umusozi abantu bakunda kuzamuka ibizwi nka hiking uburyo hateye kuhazamuka ukongeraho igihu gikunze kwahora ku buryo umuntu adapfa kubona imbere ye ndetse ukongera ubunyerere bukabije bwaho ndetse n'ubutaka bwaho bucukuka ku rwego rwo hejuru nibyo bituma byibura buri mwaka abari hagati ya 200 ndetse na 300 bose bahapfira uko ahameze ni hamwe mu hateye ubwoba ushobora kuzagera cyangwa se nanone kuzibonera umusozi wa Crosses uri muri Lithuania na kandi gace gateye ubwoba turi buze kuza gusanga kuri uru rutonde mu gihe Lithuania yashakaga ubwigenge muri aka gace n'izo mpinduramatwara zatangiriye ahangaha ni ahantu hazwiho kuba harapfiriye abantu benshi cyane maze bigaragaye yuko ari ibintu bizagorana kujya babajyana mu miryango yabo kubashyingura abarwanaga urugamba bahitamo kwacukura ibyobo maze bakajya babashyinguramo nyuma rero hano haje no kujya hashyirwa imisaraba ku buryo haje kuba nk'irimbi impamvu bafatwa nk'ateye ubwoba icyambere n'uburyo no misara bigaragara idasaba isanzwe no mu yandi marimbi ndetse ukongeraho yuko hashyinguye abantu bapfuye nabi cyane kera nyine barimo guharanira ubwigenge bwabo ibyo ngibyo rero ni imwe mu bihagira ahantu hatinyitse ahantu kandi kubera amateka yawo igihugu cya Rusiya cyagerageje kwasenya inshuro zirenga ebyiri ariko hakongera kubakwa abaturage bakora uko bashoboye kose kugira ngo ino misara bitazahashira ku buryo byibura buri munsi imisara 20 ishobora kuba yahongerwa
ibidasanzwe ndetse bikomeza gutera ubwoba umuntu wese ahageze. Tekereza urimo nko gutembera warangiza ukagera ahantu hameze gutya, ushobora kwibaza ibyabaye. Umujyi wa Centralia muri Pennsylvania nanone bitwa abazimu, nawe turibuze kuwusanga kuri runo rutonde. Kuva mu mpera z'imyaka y'1980 kugeza mu myaka y'1960, Centralia ni umujyi utuje muri Pennsylvania wari ufite ibirombe byawo. Ikirombe kimwe cyaje gufatwa n'umuriro mu mwaka w'1962. Uno muriro watangiye gukwirakwira munsi binyuze mu miyoboro yari hari. Nubwo abaturage bari babizi uko ibyo bintu byose biteye, ntabwo bigeze bahangayikishwa n'uwo muriro cyangwa se n'ubushyuhe bwari buhari. Gusa ariko nyuma haje kuba ibintu bibiri bitangaje. Icya mbere, guhera mu mwaka w'1979, nyuma y'imyaka yose abaturage bari bahamaze ndetse baranihanganiye ubushyuhe bwaho, haje noneho kuza ubushyuhe budasanzwe, ku buryo buno bushyuhe bwatumaga abantu birirwa mu mazi nayo agahita ashyuha, ibintu bitari byoroshye namba. Inyamaswa zo zikaba zarashyaga nyagushya, ku buryo nk'imbwa z'abaturage zapfuye kubera ubushyuhe. Byaje kuzamba ubwo muri kano gace umuhungu wari ukiri muto yari igitaga ahantu hareshya na metero 45, kandi nyine birumva yaje kwicwa n'umuriro. Kuva ibyo byaba rero, abari batuye muri uno mujyi wose bagiye bagabanuka bagenda bimuka, kugeza ubwo muri 2014 hari hasigaye abaturage 7 bonyine. Ubu bwo wavuga yuko nta n'abake bagihari, dore ko nyine kubera ibyo byose byagiye bihaba abantu bose bahavuye. Kugeza uyu munsi uno mujyi ugaragara nk'uw'abazimu, wuzuyemo amatongo menshi cyane ndetse n'ibisate ku mihanda. Ikindi kandi haracyazamuka imyotsi, ndetse abahanga mu bya siyanse bavuga yuko bizaguma gutyo mu gihe byibura cy'imyaka 250. Agace ka Pripyat mu gihugu cya Ukraine na kandi gace dusanga kuri runo rutonde mu dutangaje kandi duteye ubwoba. Ahangaha hahuze ari ahantu heza cyane, ahari hatuwe n'abantu, ahari iterambere ryo ku rwego rwo hejuru, ku buryo aka kari kamwe mu duce twa Ukraine yirataga mu mpinduramatwara y'iterambere ryabo mu myaka y'1980. Aka gace nyuma yaje kubakwa inganda zigiye zitandukanye, ariko kandi byaje kuzamba ubwo bahubakaga uruganda rwa nuclear, ariko kandi yakomeza gutura abantu nubwo byari byaramaze kuvugwa ko bishobora kuzateza akaga. Ibyo benshi bavugaga cyangwa se batinyaga byanaje kuba, haje kuba impanuka ikomeye cyane ya nuclear maze yaraturika ku rwego rudasanzwe, ku buryo benshi banatekereje yuko ahari wenda isi yabirangiye abari bahatuye. Ahangaha byabaye ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane muri 1986, maze ino mpanuka ihitana buri muturage wese wari uhaturiye. Kuva ubwo kugeza uyu munsi nta muntu wigeze usubira gutura muri kariya gace, dore ko na benshi bagiye bemeza yuko ari ahantu hahumanye kandi ko abaturage bagiye kwatura ubuzima bwabo bushobora kuba butaba ari bwiza. Iyo ugeze muri aka gace icyo wasanga gusa ni ibisigazwa byerekana igisa n'imperuka cyahabereye. Anga kandi hakaba hari amazu yasenyutse, imyanda yuzuye imihanda, byose muri make bikaba ari ibintu usanga ko biteye ubwoba. Ino mpanuka idasanzwe ukaba wanayisanga muri filime yitwa Lost in Time, filime yerekana imperuka yabereye anga muri kano gace ko mu gihugu cya Ukraine. Kuhareba muri kino gihe cyangwa se ko umuntu yahasura bisaba kwa kuburenganzira, kuko ntabwo byizewe ko atagihumanye ku buryo abantu bashobora kuba bajya kuhatura. Nubwo intambara nayo irimo kuba muri kino gihugu itoroheje, nyine byumvikana yuko ari igihugu kizakomeza kugenda cyangirika mu buryo budasanzwe, ariko hano ni hamwe mu hari heza cyane ahahindutse mu buryo bubabaje kandi nyine buteye ubwoba. Umusozi umanitswe w'amasanduku mu gihugu cya Philippines nawo turaza kuwusanga kuri runo rutonde. Niba ushaka gusura abapfuye muri Sagada ahanga mu gihugu cya Philippines, ntabwo uri buze kuza kugenda ushaka irimbi nk'uko dusanzwe tubigenza, ahubwo ni ukureba hejuru y'ubutaka warangiza ukabona amasanduku. Abaturage bo muri kano gace bazwiho gushyingura ababo mu isanduku zimanitse bazishyize ku mpande y'imisozi ahasa nk'ahahinduwe irimbi ryambukiranya mu kirere. Amenshi mu masanduku amanitse aha ahamaze imyaka irenga 100 kandi yagiye ashyingurwamo abantu nyine mu bihe bitandukanye. Kureba uburyo abantu bashyingurwa mu kirere, ubwo nyine akaba ari nawe imibiri yabo nyuma y'igihe kinini irimo yangirikira kugeza imyaka irenga 100, usanga yuko ari ikintu giteye ubwoba. Bivugwa yuko ngo mu kuvuka kwawe bagenda bakakwereka isanduku ya sogokuru wawe, nawe ukazayereka abana bawe gutyo gutyo, ku buryo usanga buri muntu wese azabe bashyinguye ahangaha. Nubwo ubona nyine ari ibintu wavuga ko bidasanzwe. Agace ka Door to Hell cyangwa se umuryango w'ikuzimu
muri Turkmenistan nako turi buze kuza kugasanga kuri runo rutonde mu gihe abarusiya bacukuraga bashaka petrole baje kwibeshya maze bahura na gazi metane kino gihe yahise yuzura ikirere cyose baje kugerageza kuzimya ibyo byose bagerageza kwatwika bizeye uko biri buze kuza kuhashira ariko kandi biranga kugeza ubu iyo ageze usanga umuriro wuzuye ahantu hose ku buryo buryo hagaragara ari ibintu nyine kuba byakwitwa marembo y'ukuzimu bidatangaje uramutse wageze utahazi wagira ubwoba nta gushidikanya ikirwa cy'uzuye inzoka mu gihugu cya Brazil nacyo turaza kugisanga kuri runo rutonde mu duce tudasanzwe ushobora kuzamenya kandi duteye ubwoba ni ikirwa cy'uzuye inzoka kandi z'ubumara bwica Igihugu cya Brazil cyabuje abantu kujya muri kino kirwa kuko kukijyaho bifatwa nko kwiyahura na wamara n'umunota nyina tarahapfira kubera ikizino nzoka zihari amateka bivuga kwinshi rimwe yuko ari hindagurika ry'ibihe ryateye nzoka kwisanga aha abandi bakavuga yuko ngo ari umuvumo w'abari bahatuye mbere yuko bahavanwa bahavanwe n'abari baje gukoloniza maze bagasiga bahavumye bavuga yuko nta mahoro cyangwa se gutuza ikiremwa muntu kizahatura kizabona dore ko nyine hahoze ubwoko gakondo bukaza kuhavanwa impamvu yariyo yose yabituma zino nzoka zigaragara hangaha ijya aricyo nuko kuzihabona kandi muri buno buryo ari kimwe mu bintu byagutera ubwoba tekereza wenda mu gitondo uramutse ubyutse ukahisanga ibitaro bya Wales Heilstaten mu gihugu cy'Ubudage nabyo turi buze kuza kubisanga kuri runo rutonde mu duce tudasanzwe kandi duteye ubwoba ibitaro byo mu Budage biteye ubwoba bitewe n'ukuntu hangiritse kubera kuhakoresha ndetse n'intambara hagati y'umwaka w'1998 ndetse n'1933 ahari ikigo cya Belt cyari mu majyepfo ya Berlin cyavuraga igituntu ahangaha rero nyumaje kubika ibikoresho by'intambara byifashishijwe mu ya mbere y'isi ari naho havurirwaga inkomere ahanga kandi yakomeje kugenda hakoreshwa mu bihe bitandukanye kugeza ndetse ubwo Adolf Hitler ubwo yari amaze gukomereka ku kuguru yaje gukoresha bino bitaro nyuma ibyo bitaro byaje kuba ikigo cy'ubuvuzi cy'abasirikare b'abanazi mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose kandi cyakoreshejwe nk'ibitaro bya gisirikare bya Soviet guhera mu mwaka w'1945 nyuma bino bitaro byaje kuba ikigo cy'ubuvuzi cy'abasirikare b'abanazi mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose kandi cyakoreshejwe nk'ibitaro bya gisirikare bya Soviet kuva mu mwaka w'1945 magingo ya ibice byinshi bya bino bitaro byaratawe ndetse ubwo bageraga ngaha baje kwasura nyuma y'intambara benshi bahuraga n'ihungabana ndetse ubuzima bukabagora kubwakira kubera ibyahakorewe abantu benshi kirenze ibyo bemeza yuko bageze muri zino nyubako batitira bakumva barira cyangwa se nanone bakumva ibintu bidasanzwe ku buzima bwabo bisa nibabwira cyangwa se nibamenyesha yuko hano hantu bari atari ahantu heza na busa aka gace akaba ari kamwe nako muduteye ubwoba ku isi dufite amateka yihariye adasanzwe ibyagiye bihavugirwa Ishyamba rya Okigara mu gihugu cy'Ubuyapani niryo ritugejeje ku musozo w'ibice bidasanzwe kandi biteye ubwoba twari twaguteguriye kuri runo rutonde rino shyamba riri mu ntara ya Manashi mu gihugu cy'Ubuyapani riri ahantu hasa n'ahatuje hepfo y'umusozi wa Fuji ni ishyamba rifite amateka atangaje cyane hazwi nk'ishyamba ryo kwiyahura akaba nawo ahantu ha kabiri ku isi ahazwi gukorera ibikorwa byo kwiyahura nyuma yahitwa Golden Gate Bridge Mu mwaka wa 2010 gusa abantu bagera kuri 247 bagerageje kuhiyahurira ndetse 54 bose bakaba barahaburiye ubuzima ibikorwa biriberamo hari ababihuza n'imyuka bivugwa yuko ari y'Abayapani iba muri rino shyamba bamushyira rugendo benshi batemberera bagenda bashyira ibimenyetso mu nzira yaho banyuze cyangwa se umugozi kugira ngo bize kuborohera kubona uko baza gusubira inyuma cyangwa se wenda mu gihe haza kugira ikintu runaka kibabaho bazabashe kubonwa kugira ngo bashe neza kumva ibyiri shyamba turaza kwifashisha ubuhamya bw'umugabo witwa Jacob utari ufite uburwayi na bumwe bujyanye n'ibitekerezo uno mugabo yarigiyemo maze yemeza yuko iyo uri kugenda wumva amajwi mabi cyane kwangisha ubuzima ukumva neza neza cyane mu wakora n'ukwiyahura ati I spent 2 hours in this forest and I couldn't wait to Nje barabimbwiye ngira ngo ni ibinyoma nahoraga ndetse numva nanaseka kuko numvaga bitumvikana gushyamba ugera mu kwiyahura hanyuma rero umwarimu muri kaminuza ya Nagayo yaraje arambwira ngo kuba ashaka kunyifashisha mu bushakashatsi ahangaha rero nibwo namubwiye nti nta kibazo rwose tuzajya muri iryo shyamba numvaga nanaseka
ariko nyamara mu kugeramo nagezemo numva amajwi mabi cyane numvise ibintu bivuga nk'ibisimba biteye ubwoba the same trip from Japan naratitiye ariko kirenze ibyo nagize umujinya numva ndiyanze muri make niyumvise nkaho nkwiriye gupfa nkava ku isi ahangaha rero nibwo nahise nicara ndangije ndavuga nti nibiki koko bino bintu birimo birambaho natekereje ko ari nabwo bwa mbere nemeye ko abazimu babaho ubundi ntabwo nabyizeraga namba more than just a forest it resembled some muri no shyamba rero ushobora kwibaza ngo uhageze ni gute yiyahura abahageze nyuma yo kwiyumva muri ubwo buryo Jacob yatubwiraga bafata imyenda yabo barangiza bakayihinduramo imigozi yo kwimanika barangiza bakimanika mu biti byari no shyamba nyine bakahaburira ubuzima haba kandi nababinjiyemo bajyanye ibikoresho byo kwirwanaho nko mu gihe baza guhura n'igisimba aho ibyo bikoresho nabyo biba byiganjemo ibyuma imbunda cyangwa se ikindi nabyo rimwe mu byo bakoresha biya ku buzima abagerageje guca muri no shyamba bose mu buhamya bwabo bagenda bavuga yuko amajwi bumva ndetse n'uburyo biyumva ari ibintu bidasanzwe rwose ko byanze bikunze ashobora kuba ari ikintu kidasanzwe gifite ububasha kwibera byose muri no shyamba tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cyanone birumvikana nsoje gushimira cyane kubwo imwanya wose wafashe warangiza ukadukurikirana gusa ariko ntabwo nasoza ntakubajije ngo Muri tuno duce twose utekereza yuko kadasanzwe cyane cyangwa se gateye ubwoba kurenza kandi kabarakahe ako waruzi se cyangwa se nanura ko wajyaga wumva bavuga muri utungu tukabarakahe turacyari kumwe no mu bindi biganiro bigaruka ku bice bidasanzwe by'ahantu nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine